بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. bavandimwe turacyakomeje n'isomo ryacu aho turimo kwiga igitabo cyitwa Kitabu Tawhid, igitabo cyanditswe na Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Tukaba turi kwifashisha sharhi cyangwa se ibisobanuro byasobanuye kino gitabo byanditswe na Fadlati Sheikh al-Allama Salih bin Fawzan hafizahullah. Uyu munsi ku bushobozi bwa Allah subhanahu wa ta'ala turakomezanya n'umuryango wa 10 aho umwanditsi rahimahullah yakomeje kutubwira ibikorwa by'ibangikanyamana abantu by'umwihariko kuri kino gihe abantu benshi bakunze kugwamo. قال المؤلف رحمه الله umwanditsi Allah subhanahu wa ta'ala amugirira impuhwe. Uyu muryango yawise babu ma jaa fi dhabhi li ghayri Allah. Munasabatu al-bab li kitab tawhid. Nirihe sano cyangwa se nukubira iki umwanditsi rahimahullah yazanye uyu muryango muri kino gitabo cya tawhid? Anna fihi bayanan linaw'i min anwa'i shirki almudad litawhid. Muri uyu muryango umwanditsi rahimahullah yakomeje kutubwiramo kimwe mu bikorwa by'ibangikanyamana byangiza tawhid y'umuntu bikavana umuntu mu bisilamu akaba umuhakanyi ndetse yapfa aticyujije akazaba mu muriro wa jahannama ubuziraherezo. Iki gikorwa nta kindi rero ni adhabhi li ghayri Allah, n'umuntu kubagira ikindi kitari Allah subhanahu wa ta'ala. Rero muri uyu muryango tugiye kwigamo iki? Babu ma jaa fi dhabhi li ghayri Allah ay min alwa'idi wa fi bayani hukmihi. Muri uyu muryango umwanditsi rahimahullah yazanyemo gihamya kuva muri Qur'ani. Tugiye kwigamo gihamya kuva muri Qur'ani ndetse no muri sunna arizo hadithi izirumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ziza kwerekana ibihano bikomeye cyane iby'abashirikina babagira ikindi kitari Allah subhanahu wa ta'ala, ndetse n'ingaruka za kino kintu zo kubagira ikindi kitari Allah subhanahu wa ta'ala, wa bayani hukmihi ndetse no kwerekana yuko wa wundi uzaramuka abazi icyari cyo cyose uko cyaba kingana kose nubwo cyaba gisuzuguritse bingana gute. Urugero, nubwo yabaga isazi, nubwo yabaga kanyoni gatoya, nubwo yabaga ihene, nubwo yabaga inka, akabibagira ikindi kitari Allah subhanahu wa ta'ala, ubwo azabakoze ibangikanyamana dinini rimuvana mu bisilamu, ndetse napfa adakoze tauba azaba mu muriro wa jahannama ubuziraherezo, ndetse namara kurya ibangikanyamana amenye yuko ibikorwa bye byose byiza yakoze bizahita biba imfabusa kubera iri bangikanyamana rinini. Rero ibyo nibyo tugiye kwiga muri uyu muryango. Iyi ibada rero yo kubaga ni imwe muri ibada abantu babangikanyijemo Allah subhanahu wa ta'ala cyane. Kure yuko buri muntu wese ujya ku mupfumu ntabwo atana na kino kintu cyo kubagira ikigiri kitari Allah subhanahu wa ta'ala, nkuko turi buze kubisobanura. Abantu benshi usanga iyo bagiye kwimukira mu nzu nshyashya babaga kugira ngo birinde ibibi, hanyuma amaraso bakayamena ku nzu yabo bakayasiga ku nzu. Abandi baba bari kubaka fondasiyo bakabaga amaraso bakayamena muri fondasiyo y'inzu n'ahandi hanatandukanye, bafite imyumvire n'imyemerere yuko bari kwirinda ibibi, bari kwirinda ibijisho kugira ngo inzu yabo izarangire no kugira ngo bazabe muri iyo nzu bafite umutekano. Ibyo bikorwa byose rero nibangikanyamana. Abandi babagira imodoka, yagura imodoka nziza akabaga, akabaga ihene maze amaraso akayamena ku mapine cyangwa se akayasiga imodoka, n'ibindi bintu byinshi cyane byibangikanyamana. Abandi bakabagira za perimi ngo yabonye perimi kugira ngo azabone akazi akabaga. Ibyo byose rero ni ibikorwa byibangikanyamana. Ukubahaga abamenyi bakugabanyijemo ibice bitandukanye kugira ngo
bisobanuke neza icyo tugamije kuvuga muri somo ryacu cy'uyu munsi. Ukubaga kugabanyijemo ibice. Hari ukubaga kuri mubaho, ukubaga kwemewe, kudafite ikibazo na kimwe. Urugero nko umuntu yabaga inkoko kuko yikumbura inkoko akiriye n'umuryango we. Uko kubaga kuremewe. Hari ukubaga agahene umuntu agakumbuye cyangwa se yikunze inyama y'ihene, ibyo biremewe. Hari ukubaga inka afite ubukwe, afite ibirori, akakiriza abantu biwe, ibyo biremewe. Ukubaga turi kuvuga amahanga kutemewe, ni ukubaga hagamijwe cyangwa se ni ukubaga kwa ibada hagamije kwigiriza icyo kintu, ugamije ko icyo kintu kikurinda icyo kintu bagiye, cyangwa se ugamije kubona icyiza runaka hanyuma ukabaga icyo kintu. Rero kukibagira ni ibangikanyamana. Rero iryo bangikanyamana niryo turi kuvuga amahanga aha. Hahandi usanga umurage k'umupfumu kamu cyangwa se umushehe w'umupfumu wambaye umwambaro w'ubushehe ariko akora akazi k'ubupfumu, akamubwira ati kugira ngo rero ibintu byawe bicemo uratanga igitambo, kugira ngo idua yawe ala yakire uratanga igitambo, kugira ngo ukire bisaba kubaga. Bafite amazina babyita kugira ngo abakiriya babo batamenye yuko ari ibangikanyamana. Rero aya mazina babyita ntacyo na kimwe ahinduraho izina, ntabwo bituma ikintu kiba halali. Ikirebwa ni hukumu y'icyo kintu. Rero uko kubaga kose ni ukubaga kwibangikanyamana nk'uko tugiye kubireba ku buryo burambuye. Wa dalilu qawlillahi ta'ala, gihamya yuko kubagira ikindi kitari Allah subhanahu wa ta'ala ari ibangikanyamana, ndetse riva n'umuntu muri milla, ni imvugo ya Allah subhanahu wa ta'ala umwanditsi yazanye muri uyu muryango. Aho Allah subhanahu wa ta'ala agira ati qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu anna awwalal muslimin. Babgiruti ugusari kwanje nukubaga kwanje nibaga byanje cyangwa se nukubaga kwanje, wa mahyaya nubuzima bwanje, wa mamati nugufa kwanje, lillahi rabbil alamin nibya Allah subhanahu wa ta'ala umurezi w'ibiremwa byose wenyine, la sharika lah we utagira umubangiganywa, utagira umufatanya bikorwa, utagira uwafatanyije nawe mu bwami bwe ndetse no mu gusenga kwe ndetse n'ibisingizo bye n'amazina matakatifu. Wa bidhalika umiritu, ibyo nijyo nategetswe, wa anna awwalul muslimin ndetse ngiyewe ndu wa mbere wo kubishyira mu bikorwa cyangwa se mu bayisilamu. Mucha majiya iyo niyo tarjama iaya. Reka turebe tafsiri iaya. Ijambo ku jambo. Nibisobanuro muri rusange by'iaya. Hanyuma turebere hamwe inyungu tuvuye muri iaya ndetse turebe n'impamvu cyangwa se ndagihamya kiri muri iaya cyerekana yuko ari dalili yuko kubayira ikintu kitari Allah subhanahu wa ta'ala ari ibangikanyamana. Allah subhanahu wa ta'ala tangira iaya agira ati qul, babwire bwira abo bashirikina yewe Muhammadi sallallahu alaihi wasallam qul inna salati, babwire ngo iswala zanje, wa nusuki ay dhabhi nukubanga kwanje. Hano Allah yavuzemo ibada, iswala ayifatanya na ibada yukubaga. Aho ngaho hari cyo bisobanuye. Birasobanura ko zino ibada zose ari ibada zihambaye. Uko gusari ari ibada, no kubaga ni ibada. Wa mahyaya ay ma atihi fi hayati, na buri kimwe cyose nkora mu buzima bwanjye, mu bikorwa byiza nkora mu buzima bwanjye bwose. Wa mamati ay ma amutu alayhi mal iman wal amal salih, ndetse nicyatuma mfira muri imani mu bikorwa byiza bitandukanye cyangwa se ni bikorwa byiza nzafiraho ubikorwa bya imani n'ubikorwa byiza, ibyo byose
lillahi numwi hariko wa Allah mbikwera Allah subhanahu wa ta'ala we nyine umurezi w'ibiremwa byose uwo nguwo mbikorera la sharika lahu ntabwo agira umufatanya bikorwa ntabwo agira uwo afatanyije nawe mu gukorerwa ibyo bikorwa ndetse nta nubwo agira uwo afatanyije mu gusengwa ntabwo agira uwo afatanyije mu bwami bwe mu kugenza gahunda z'ibiremwa bye no mu kugenga ibera kuri isi ndetse nta nubwo agira uwo bafatanyije mu mazina ye uwo basa mu mazina ye ndetse no mu bisingizo bye wa bidhalika umirtu ay amarani rabbi bil ikhlas fil ibada Allah umurezi wanjye yanegetse kumutunganyiriza kumuharira ibada nkazikora kubera wowe nyine gusa nkazikorera wenyine nkazikorera wowe nyine gusa yanegetse kuvana umwanda wibangikanye mana mu bikorwa byanjye byose nkora bibi iswala bibi kubaga n'ibindi bikorwa byize byose nkora mbikorera wowe nyine gusa wabidhalika umirtu amarani rabbi ibyo nibyo Allah yanegetse ndetse wa anna awwalul muslimina ay awwalu min yamtathilu min hadhihi al umma ndetse ngewe ni nge wa mbere muri iyi umma wo kubishira mu bikorwa wo kubikoreraho uriko inuma y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni utinya Allah kurenza abantu bose iyo sinze Allah kurenza abantu bose i aya rero iboneka muri surati al-an'am aya ijana na 63 gutangira kuri 32 kujya kuri 63 idalili yakana yuko kubagira ikintu kitari Allah subhanahu wa ta'ala ari bangikanya mana deka tuze tubirebe mbere na mbere muri aya Allah subhanahu wa ta'ala yafatanyije ibada yo gusari hanyuma ayifatanya n'ibana ibada yo kubaga ibingi bifite icyo bisobanura nkuko utemerewe gusarira ikindi kintu ucyunamira ene ko utemerewe kubagira ikindi kintu قال الشيخ الاعلام صالح بن فوزان حفظه الله المعنى الاجمالي للآية الشيخ اسوانورا zino aya yerekana ubutumwa muri rusange ukubiye muri zino aya yaravuze ati ya'murullahu nabiyahu an yaqula lil mushrikina alladhina ya'buduna ghayra allahi wa yadhbahuna li ghayrihi Allah subhanahu wa ta'ala yategetse muri zino aya yategetse intumwa ye mugabwire abashirikina basenga ibindi bintu bitari Allah subhanahu wa ta'ala wa yadhbahuna li ghayrihi ndetse bakanabagira ibyo biri bakabagira ibindi bitari Allah subhanahu wa ta'ala ngababwire ngo inni ukhlisu lillahi salati wa dhabhi tinjewe iswala zanje ugusari kwanje nsarira Allah nsari kubera we niwe nsenga niwe nubamira wa dhabhi ndetse ni nawe mbagira ninawe mbagira wama ahya wama amutu alayhi min al-iman wal-amal salih ndetse nibikoga byanjye nkora mu buzima bwanjye ndetse nibikoga byamfiraho mu bikoga bya imani ndetse nibikoga byiza mbikorera Allah subhanahu wa ta'ala nibye gusa wa asrifu kulla dhalika lahu wahdahu la ushriku bihi ahadan ibyo ngibyo byose mbikorera we gusa ndabimuharira we wenyine gusa utagira umubangikanwa uwo afatanyije nawe uwo ari wese aksa ma antum alayhi mina shiriki bihi bitandukanye namwe mubikorera ibindi bitari Allah subhanahu wa ta'ala ibyo mukorera Allah mubikorera nibindi bitari Allah subhanahu wa ta'ala iya rero ubwo ni bwo butumwa muri rusange bukubiye muri
izo aya. Munasabatul ayat lilibabe. Muri i aya. Dalili ri hehe cyangwa se kuki umwanditsi rahimahullah yayizanye i aya. Muri uyu muryango rikana yuko kubagira ikindi kitari Allah subhanahu wa ta'ala ribanje kanyamana. Annaha tadullu ala anna dhabhu li ghayri llahi shirkun. I aya ni dalili si musiga yerekana yuko kubagira ikindi kitari Allah subhanahu wa ta'ala ribanje kanyamana rinini divana umuntu muri milla divana umuntu mu Islamu. Ma yusafadu min al-ayati. Nizihe nyungu tuvana muri iyi aya. Muri zino aya. Inyungu ya mbere. Anna dhabha li ghayri llahi shirkun akbar. Turabona yuko kubagira ikindi kitari Allah subhanahu wa ta'ala ari ibangikanya mana rinini. Kubera iki ari ibangikanya mana rinini? Li'annahu qaranahu bis-salati. Kuko muri iyi aya nkuko nakomeje mivuga Allah subhanahu wa ta'ala yafatanye mu kuvuga iswala yahise akurikizaho kubaga abifatanya inna salati wa dhabhi kubaga ndetse iswala zanje wa nusuki no kubaga kwanje nibyo Allah subhanahu wa ta'ala wenyine. Ibyo nibyo rekana yuko rero nkuko kubamira ikindi kintu kitari Allah ukagisenga ari shirkun akbar ari bangikanya mana rinini ni nako no kubagira ikindi kitari Allah subhanahu wa ta'ala ari bangikanya mana rinini li'annahu qaranahu bis-salati uko kubaga Allah subhanahu wa ta'ala yagufatanyije no gusari. Fakama anna man salla li ghayri llahi faqad ashraka muko umuntu uzasayira ikiri kitari Allah subhanahu wa ta'ala azaba koze mwangikanya mana fakadhalika man dhabaha li ghayri llahi faqad ashraka inako bimeze kuri wa wundi uzabagira ikiri kitari Allah subhanahu wa ta'ala yuko azaba abangikanyije Allah subhanahu wa ta'ala. Inyungu ya kabiri anna salata wa dhabha min a'zam al-ibadat. Turabona ko gusari ndetse no kubaga ni zimwe muri ibada zihambaye cyane. Inyungu ya gatatu wujubul ikhlas lillahi fi jami' al-ibadat. Turabona mu itegeko ryo guharira Allah subhanahu wa ta'ala ibada zose ryo kugira ikhlas ryo kuvana umwanda wibangikanya mana mu bikorwa byacu byose dukora tugamije kwishimira na Allah subhanahu wa ta'ala ibada zose nitegeko kugira ikhlas aruhariya inwa y'Imana Muhammadi sallallahu alayhi hariya Allah yabwiye inwa y'Imana Muhammadi sallallahu alayhi wasallam avuga ati atilillahi rabbil alamin tinibya Allah subhanahu wa ta'ala gusa niwe mbikorera gusa si mubangikanya n'icyari cyo cyose. Rero iyo ni itegeko rya ikhlas. Hanyuma inyungu ya nyuma rero ya kane anna al-ibadati tawqifiyya. Turabona yuko ibada ay tawqif itawqifiyya bivuze iki? Bivuze ngo yuko utagomba gusenga Allah subhanahu wa ta'ala ko wishakiye. Bivuze ngo ntabwo ugomba gushaka nawo ugomba kwihimbira ibada ugomba gusenga Allah subhanahu wa ta'ala ukurikije uko Allah yabigutegetse nuko intumwa yabikwigishije. Ibyo tubisanga muri zino aya aho Allah subhanahu wa ta'ala yabwira ngo Imana ivuge ati wa bidhalika umiritu ati uko niko nategetswe. Nima intumwa y'Imana Muhammad sallallahu ane wasallama yarategetswe gukora amasengesho mu buryo runaka wowe ntabwo wemerewe kuza ukihimbira uburyo bwawe ukoramo ibada. Aya ni dalili yerekana yuko ibada ari tawqif ugomba kurindira gihamya kikwereka kigutegeka uko bakora iyo ibada kigutegeka gukora iyo ibada ndetse na gihamya kuva ku ntumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallama kikwigisha uburyo kibakoramo iyo ibada ndetse n'igihe runaka bayikoramo
rero wa wundi uzihimbira ibada ubu ntabwo Allah subhanahu wa ta'ala azayakira nkuko inwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yivuze mu hadith ya Aisha radiyallahu anha hajirati man amila aw man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun wa wundi uzakuri gikorwa uzihimbira gikorwa akihimbira ibada akihimbira uburyo bakoramo icyo gikorwa akihimbira igihe cyikukoreramo icyo gikorwa atigishwe ni sharia kabonye nubwo icyo gikorwa kizaba gihari we akihimbira uburyo bagikoramo akishyiraho igihe cye cyo kugikoramo akishyiraho inshuro adashingiye kuri dalili zo gukoramo icyo gikorwa fa huwa raddun ay mardudun alayhi uyu nguyu Allah azakimusubiza ntabwo icyo gikorwa kizakirwa kubera iki ibada itawqifiya nipa ku muntu abone dalili yo gukora icyo gikorwa rero gukora ibada iyo ari yose ni haramu ni ikizira mpaka ubonye gihamya ndetse icyo gihe gihamya kikana kwigisha uko bayikora reka dukomeze nta dalili ya kabiri wa qawli indi gihamya ni imvugo ya Allah subhanahu wa ta'ala aho agira ati fasalli li rabbika wanhar sari kubwa nyagasani wawe ndetse unabage kubwa nyagasani wawe Allah subhanahu wa ta'ala muri surati Kawthar yabwiye intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam ngo ashimire inema inema zihambaye Allah subhanahu wa ta'ala yamuhaye no kuri isi ndetse n'inema azamuha ku munsi w'imperuka harimo n'umugezi wa Kawthar ndetse n'izindi nema zihambaye cyane nk'uko abasobanuzi ba Qur'ani bavuze yuko bamwe i Kawthar ari inema zihambaye nyinshi cyane Allah subhanahu wa ta'ala azaha inema ku munsi w'imperuka abandi bavuga yuko ari umugezi wo muri aljanna nk'uko Allah bivuga aho agira ati inna a'tainaka kalkawthar fasalli rabbika wanhar inna sha'nika huwa al-abtar hano rero muri aya Allah subhanahu wa ta'ala yategetse intumwa y'Imana gushimira inema yamuhaye amutegeka gusari fasalli rabbika ay la ghayrihi sari uwamire Allah subhanahu wa ta'ala wenyine unamwunamire wenyine gusa wanhar ay izbah unabage unamubagire wenyine unabage kubera we ntuzabagire ikindi kitari Allah subhanahu wa ta'ala muri iyi aya nabwo Allah subhanahu wa ta'ala yerekana yuko gusari nkuko ari ibada no kubaga nabyo ni ibada ndetse ni ibada zihambaye cyane al-ma'na al-ijmali lil-aya ubutumwa muri rusange bukuye muri iyi aya ya'muru Allahu nabiyahu sallallahu alayhi wa sallama an yukhlisa lahu fi salatihi wa dhabihatihi wa mukhalifan للمشركين الذين يعبدون غير الله الله سبحانه وتعالى يتجسي انو ماي ngamu harire iswala ndetse anamu harire nukubaga kwe mukhalifan lilmushrikina yitandukanye nabashirikina babagira ibindi bitari Allah subhanahu wa ta'ala alladhina ya'buduna ghayra Allah basinga ibindi bitari Allah subhanahu wa ta'ala babikwira ibada zitandukanye muri zo ibada wanharuna al-awthan ndetse bakanabagira ibigirwamana byabo munasabatu al-ayati lil-babe nukubiriki umwanditsi rahimahullah yazanye iyi aya nka dalili cyangwa se iyi aya irimo yanakihe anna
dhabhi ibadatun, turabona yuko kubaga ari ibada, yajibu ikhlasuha lillahi, yo ibada rero ni itegeko kwiharira Allah subhanahu wa ta'ala gusa, kubaga kubagira Allah gusa, wasarafuha lighairi shirkun akbar, ndetse turabona yuko iyo ibada kuyikorera ikindi kitari Allah subhanahu wa ta'ala yuko ari ibangikanyamana rinini rivana umuntu muri milla, ndetse yafa adakoze tauba akazaba mu burundu mu muri wa jahannama, ndetse by'umwihariko hano kuri isi igihano cye nuko ibikorwa byose biba imfabusa, byose byiza yakoze biba imfabusa, byose biba zero. Ma yustafad min al-aya, nizihe nyungu tuvana muri iyi aya? Nyungu ya mbere anna dhabha li ghayri llahi shirkun akbar li'annahu ibadatun wa sarafa al-ibadati li ghayri llahi shirkun akbar. Ibyo tumaze kubivuga. Ya kabiri anna salata wal dhabhi min a'zami al-ibadat, swala no kubaga ni ibada zihambaye cyane. Anna salata wal dhabhi lillahi min a'zami mudhahirin shukuri ni'ami, shukuri ni'ami. Turabona yuko kubaga no gusari ari uburyo bwo gushimira inema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kubaga ni uburyo bwo gushimira, niyo mpamvu twategetswe aqiqa, kubera yuko umuntu ari gushimira Allah subhanahu wa ta'ala inema y'urubyaro, umukobwa akabaga ihene imwe cyangwa se intama imwe, umuhungu akabaga intama ibyiri cyangwa se ihene ebyiri, kubera gushimira inema za Allah subhanahu wa ta'ala. Niyo mpamvu intumwa y'Imana yategetswe gusari no kubaga mu rwego rwo gushimira Allah subhanahu wa ta'ala. Rero muri zino aya Allah subhanahu wa ta'ala ari kubwira intumwa y'Imana kuko Allah yaguhaye inema zihambaye, yaguhaye kawusara, nawe rero kora ibikorwa byo gushimira Allah subhanahu wa ta'ala ariko kubaga, ndetse no gusari ndetse no kubaga. Katurebire hamwe dalili ya nyuma umwanditsi rahimahullah yazanye muri umuryango yerekana yuko kubagira ikindi kitari Allah subhanahu wa ta'ala ari ibanje kanyamana, ndetse n'ingaruka mbi zo gukora iyi shirki. قال المؤلف رحمه الله أمانتي الله أمجرم هو يكون مججرتي. وعن طارق ابن شهاب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن ميمان محمد صلى الله عليه وسلم رفزتي دخل الجنة رجلا في الذبابة أمونه yinjiye muri aljanna kubera isazi, ay bisababi zubabin, umuntu isazi yabaye impamvu yuko yinjira muri aljanna. Wadakhara nara rajulun fi zubabin, ndetse n'umuntu yinjiye mu muriro kubera isazi, isazi yabaye impamvu yuko uyu muntu yinjira mu muriro. Ukimara kumva ayo magambo y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam, urahita wibaza byinshi, urahita utungurwa, hanyuma ushake kumenya impamvu, ushake kumva impamvu ikintu gito gisuzuguritse, ikintu iyo kiguye mu mata cyangwa se mu kinyobwa cyawe uhita umena icyo kinyobwa, ni gute cyabaye impamvu y'uko umuntu yinjira mu muriro, ndetse kikaba n'impamvu y'uko undi muntu yinjira muri aljanna, byagenze gute? Tega amatwi wumve. Qalu, abasahaba nabo bakimara kumva iyo nkuru bagize amatsiko yo kumenya impamvu icyabiteye, hanyuma babaza intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, bagira bati wa kayfa dhalika ya rasulullah, ati ibyo bishoboka gute yewe intumwa y'Imana? Ni gute isazi isuzuguritse gutya yatumye umuntu yinjira mu ijuru?
bigatuma n'undi muntu ujya mu muriro byagenze gute yarashallah hanyuma intwa y'Imana yababwira ati marra lajulani ala qaumin lahum sanamun la yujawazahu ahadun hatta yuqarriba lahu shay'a iyi kimwe abago babiri marra lajulani bari ku rugendo bigendera bano bantu babiri bari abayisilamu hari abantu bari bafite igigi w'amana cyabo baragishyize mu nzira la yujawaza ahadun ntago wemeraga umuntu uwo ari we wese yuko ahanyura ngo akomeze urugendo rwe hatta yuqarriba lahu shay'a mpaka uwo muntu ayi la yamurru bihi ntago bemera ko umuntu akomeza urugendo ngo agende uretse yuko bamubwiraga ngo abanze agire icyo atanga abanze agire igitambo aha ikigirwamana cyabo abanze agire ikintu abagira ikigirwamana cyabo hanyuma bano bagabo bahageze qalu li ahadihima babwira uwa mbere qarrib ayi dhabhu baga gira icyo ubaga gira icyo ubagira kintu kigirwamana cyacu qala hanyuma uyu mugabo abasubiza agira ati laysa indi shay'un uqarrib nacyo na kimwe mfite cyo gutambamira kintu kigirwamana cyanyu nacyo na kimwe mfite cyo kubaga nahene mfite nta nuzo mfite nta nkoko ufite nacyo na kimwe nifitiye qalu hanyuma ba nyiri kintu kigirwamana babwira uyu mugabo bagira bati qarribu walaw dhubaba gira icyo utanga kabone bya bisazi gira icyo ubaga kabone nubwo byaba isazi faqarraba dhubaban hanyuma uyu mugabo yumva yuko ari ikintu cyoroshye cyane isazi reka ngitange reka nyibage si isazi umugabo afata isazi arangije ayibagira cya kigirwamana ayitangamo igitambo fadakhala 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 sabilahu fadakhala nara hanyuma uyu mugabo yakomeje urugendo rwe baramurika akomeza urugendo igihe kiragera uyu mugabo aza gupfa fadakhala an-nara hanyuma uyu mugabo yinjira mu muro wa jahannama kubera kino cyaha kibangikanya mana yakoze yagisuzuguye abona yuko ari ikintu cyoroshye gutanga isazi hanyuma aza gupfa yinjira mu muro wa jahannama aza amuturinde waqalu li akhar hanyuma umuntu wa kabiri wamugabo wa kabiri wundi yamubwira ati qarrib gira icyo utanga gira icyo ubagira kintu kigirwamana cyacyo qala we arababwira ati ma kuntu li uqarribu li ahadin shay'a duna allahi azza wa jalla we arababwira ati njyewe uyu nguyu yari umuntu uzi tawhid arababwira ati njyewe ntabwo nshobora kubagira ikindi kintu kindi sinshobora kubagira icyo ari cyo kitari Allah subhanahu wa ta'ala fadarabu unqa hanyuma uyu mugabo bamuca umutwe baramwica fadakhala aljanna hanyuma uyu mugabo yinjira muri aljanna rawahu ahmad ri hadithi yakiriwe na imamu ahmad wa Abu Nu'aym fi Hilya ndetse na Imam Abu Nu'aym fi Hilyati al-Awliya mujtaba kitwa gutyo nawe yakiriye hadithi
وابن أبي شيبة في مسنف muri ihadisi rero harimo inkuru itangaje inkuru ikwereka ububi bw'ibangikanyamana hamwe no kuba abantu bakino gihe babona yuko ari ikintu cyoroshye cyane hanyuma bagacyuduka bagwe mu bangikanyamana mu buryo bazi cyangwa se mu buryo batazi intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam ari kutubwira inkuru y'ububi bwa shiriki ndetse n'ingaruka mbi za shiriki abwira abasohaba be inkuru itangiza hanyuma atangiza iyi nkuru mu buryo butangaje cyane kugira ngo batege amatwi neza bumve icyo agamije kubabwira atangira avuga ngo umuntu yinjiye mu juru kubera isazi undi nawo yinjira mu muriro kubera isazi basigara bibaza ikintu cyatumye bigenda gutyo kinjije umuntu ukuntu ikintu gito cyane gucye gisuzugurutse gucyo cyabaye impamvu yo kumunjira mu juru ndetse kikaba n'impamvu yo kubona umuntu wundi yinjira umuyo bano bantu rero bari abantu bivugwa ko ari muri Bani Israel Bani Israel bashyira ahantu hari ikigirwamana banyiracyo bakaba bataremeraga umuntu wari wese kuhaca mpaka abanje kugitangira igitambo abashirikina rero no kubamera abashirikina bifuza yuko abantu bose bakora ibanje kanyamana rero mu guha ikuzo ikigirwamana cyabo basaba abantu bagabo gushyira mu bikorwa gahunda yabo y'igishirikina umwe muri bo avuga yuko ntacyo afite hanyuma bamusaba gutanga ikintu gito cyane gishoboka cyose upfa kuba akibagiye ikigirwamana cyabo upfa kuba aguye mu ibangikanyamana aho ngaho rero urabisanisha nibibera mu bapfumu biyambika umwambaro w'ubushike bakambara ikanzu n'ingofero bakigira abasomyi ba rukiya kandi ari abashirikina ari abapfumu aho babwira umurwayi cyangwa se umuntu wabaganye afite ibibazo bitandukanye ngabage ihene hanyuma uyu mukiriya wabo ukababwira ko nahe afite ati wowe baga niyo yaba inkoko y'ibihumbi bitanu genda ubishake niyo waba umushwi w'inkoko w'igihumbi genda uzane n'umushwi w'inkoko uzane wupfa kuba ugiye kubaga aho ngaho rero abashirikina bapfumu nabo bataniye n'abangaba bari bafite ikigirwamana cyabo ntabwo ashobora kwemera kugufasha mpaka ubanje kwiyegereza ikigirwamana cyabo ibigirwamana by'abapfumu ni iki n'amajini asenga n'amajini akorera nk'uko abantu bari bafite ikigirwamana cyabo niko n'abapfumu bafite ibigirwamana byabo babagira izo nkoko babagira izo hene batangira ibitambo bitandukanye kugeza nubwo batanga ibitambo by'abantu rero kigamijwe ntabwo ari kini kicyo utanga kicyubaga ahubwo harebwa impamvu utanze ni iyihe niko rero umwe muri aba bagabo avuga ko ntacyo afite hanyuma aramubwira ati tanga niyo byabisazi uyu muntu kubera ubujiji yari afite no kubera kutahata uhiri uburemere yabonye ko gutanga isazi ari ikintu cyoroheje hanyuma afata isazi aragenda arayibaga ahitangiye ayiha ikigirwamana cyabo baramurika aragenda igihe kiragera arapfa uwa kabiri baramubwira amenya yuko kino gikorwa ari ibanje kanyamana yari umuntu atawuhiri aho ngaho turabona ubuhambare bwo kwiga tawuhiri no kwisobanukirwa kuko ntabwo umuntu azagira ubwitwazo n'urumwe imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala ati ngiye nagiye mu bapfumu bambwira ngo mbaga inkoko ndayibaga ntabwo nari mbizi ibyo ngibyo ntabwo uzabyitwaza imbere ya Allah ntabwo uzabyitwaza kuko uyu mugabo nawe wasanga atarabizi mu gihe tawhid yigishwa mu gihe abamenya bahari mu gihe usoma Qur'ani
zino aya zose zimni Qur'ani fasali rabbika wanhar sadi kuga Allah ndese unabagi kuga Allah unabagire Allah rero nta na gwikozo narumwe umunazitwaza ukutamenya uyu mugabo nawe rero yarabyanze yanze kuba gikijwa mana baramukubita amukamputa umutwe baramwica hanyuma uyu mugabo yinjira muri aljanna munasabatu hadithi lilbabe ايه حديثي افتني اليه سامي مريانغو انه دل على ان الذبح عبادة ايه حديثي للك ان ايوك كوباك اري عبادة وان صرفه لغير الله شرك ديسي للك ان ايوك عبادة كويكو الى اتشير جتري الله سبحانه وتعالى اري من كنمانا كوينوغوا واغور شيشي كوينوغوا واغشن جتو تاني وبوكوز ايوان جكنمانا ما يستفاد من الحديث لكتريبي منيغو زهامبا يتو فانا مري حديث ينيغو يامبري بيان خطرات الشرك ولو في شيء قليل ترابونا أبوبي نوها التالي جيتنو جيتكو الشرك كوينوغو تشابا أليكينو جيتو تشاني ووسوزغر وماسو ياوي أليكو نيكينو جيكو ميتاني shirik ni ikintu kiri khatari cyane kabone nubwo kabara akantu gato cyane ibaze umuntu agatanga isazi ariko agahera mu rwa jahannama ubuzira herezo utawuvamo aho ngaho rero ukeneye kumenya yuko mu bintu ugomba kwiga ni tawhid ukirinda shirik n'amoko yose kuko kubigwamo biroroshye nibangahe bajya mu mapfumu bakamugati baguru kwavu niyo bya buru kwavu niyo bya bagakuko niyo bya bagashwi akabaga akazana arabona ko ari ikintu cyoroshye ariko ni impamvu yuko bikoga byiza byose iswala ze gusiba ko byose bimfavusa byose inyungu ya kabiri anashirika yujibu dukhula nar tona ku mushirikina na fira muri shiriki ni tegeko yuko azinjira mu bajahannama ubuzira herezo shirik izatwara umuntu mu bajahannama ubuzira herezo wa anna tawhida yujibu dukhula aljanna turabona ko tawhidi izinjiza nyirayo muri aljanna uko byamera kose alakiteka umuntu wa tawhidi azinjira muri aljanna uriya mugabo kwa tawhidiye yanze kubagira ikintu kitari Allah subhanahu wa ta'ala yinjira muri aljanna hanyamuri ya muntu nawe akora shiriki yinjira muri wa jahannama ubuzira herezo icya gatatu annal insana inyungu ya gatatu annal insana qad yaqa'u fi shiriki wa huwa la yadiri annahu ashirkun alladhi yujibu nara inyungu ya kabiri inyungu ya gatatu itagahinda أن الإنسان تمبجكري أمونو قد يقع في الشرك الشبر كغمي بانجي كنمانا وهو لا يدري أريكو أكبتابيزي أكغمي بانجي كنمانا نمن يكو يكوزي بانجي كنمانا تنغا سكبيميا وهو لا يدري أنه شرك الذي يجيب النار akabatazi ko iri banjikanya mana koze rizatuma aba mu muriro wa jahannama ubuziraherezo abangaba nibo benshi bari muri sosiyete yo mpamvu Sheikh Albani rahimahullah al-Allama Albani rahimahullah yavuze ngo hari abantu benshi biyita abisilamu basari gatanu ku munsi bambaye imijitandi bambaye jilbab bakora imitamu ya mutagatifu bakora umura basura barwayi basiba gatanu basiba bakora ibada nyinshi bitanga bafasha abakene ariko bakazaba mu rwaje hanama ubuzira herezo bakazatungwa ku munsi miruka bisanze barabaye huza bwe gusa arabahakanyi mu buryo batazi wabada lahum minallahi ma lam yakunu yahtasibun imamu Allah fukamikorana ati
bazasanga kwa Allah subhanahu wa ta'ala ibyo batigize bitega n'umunsi n'umwe, bazasanga kwa Allah subhanahu wa ta'ala bya bindi batigize bitega yuko bazahura nabyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Deiru umuntu qad yaqa'u fi shirki, ashobora kukuga mwimangikanya mana, wa huwa la yadiri annahu shirku alladhi yujibu nara, ariko akabatazi yuko we akabazi ko akoze ibintu bitandukanye, akabazi ko ibintu yakoze ari ibintu byoroshye, ari ibintu bisanzwe. Mbabarire, azi ko yakoze ibintu bisanzwe, azi ko ntacyo bitwaye, ari kwifasha, yatanze sadaka. Kumbi akazisanga muri jahannama ubuziraherezo. Ubwo ngo turabwira babandi bajya gusomesha ruqiya, bajya gushaka wasomesha ruqiya, umusonyi wa ruqiya akubwira ati banze rero utange sadaka. Isadaka utanga, shaka inkoko, ihene ubage, kugira ngo ibintu byawe bicemo, iri jini rikurimo rishaka kuribagira, turibagire nawe ukabaga. Kukubona yuko wabikubwiye iri shehe, udashobora kumukekera ko ari umupfumu cyangwa se akorana n'amajini, ukabaga wowe ukibera mu mutuzo wawe, ukarinda upfa utazi ko wigeze gukora shiriki, hanyuma ukazisanga watunguwe uri mu muri wa jahannama ubuziraherezo, aho utazagira cyo witwaza ati nari mbizi shehe ni wanshutse, nta gwitwaza uruhari. Aho ngaho rero ntumenya yuko ugoma kwiga tawhid ukugira ngo wirinde ingaruka za kino cyaha, kuko biroroshye kubigwamo, biroroshye cyane. Iyi hadithi iraza kubyerekana neza cyane ukuntu byoroshye kuba umunyagwa muri shiriki. Inyungu ya kane, at-tahdhiru min adh-dhunubi wa in kanat saghiratan fil usbani. Turabona gasopo muri hadithi yo gusuzugura icyaha icyo ari cyo cyose, nubwo ubona yuko ari gitoya, bishobora kukugiraho ingaruka mbi cyane zo kwinjiza hakomeye cyane umuri wa jahannam. Uyu muntu yasuzuguye isazi, abona ko gufata isazi akayica akayishyira hariya, hari ikintu cyoroshye. Hano umuntu winjiye mu muriro kubera ipusi, undi nawe yinjira mu muriro kubera imbwa. Rero ntuzasuzugura icyiza nubwo cyaba kingana gute, ndetse ntuzasuzugure n'ikibi. Inyungu ya gatanu, anna hadha rajula dakhala an-nari bisababin lam yaqsuduhu ibtida'an wa innama fa'aluhu takhallusan min sharri ahli sanami. Umva indi nyungu nziza ikomeye imahangaha. Uyu mugabo watanze isazi akajya muri jahannam, anna hadha rajula dakhala an-nara, yinjiye mu muriro bisababin kubera impamvu, lam yaqsuduhu ibtida'an wa innama fa'aluhu takhallusan min sharri ahli sanamin. Turabona ko uyu muntu yatanze cyakijwa mana agiha igitambo, cyangwa se yatanze igitambo agiye cyakijwa mana agambiriye kwikiranura, cyangwa se kugira ngo bari abantu batamwica. Yaragamije kwivana mu bibazo, rero uko kwivana mu bibazo ntago byamukiranuye kino cyaha cya shiriki. Aho ngaho bivuze iki? Bivuze ko rero wa wundi uzajya wapfumu agamije kwivana ibibazo, bakamutegeka kubaga akabaga agakora iribangikanya mana, nta rwitwaza n'urumwe azagira imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala ngo yaragamije kwivana ikibi. Kimwe n'uyu mugabo nawe yaragamije kwikirana n'abari abagabo batamugirira nabi. Rero na wa wundi wese watanze igitambo agamije kwivura, agamije kwirwanaho nk'uko babyita, nta mpamvu nimwe afite imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inyungu ya nyuma, annal muslim idha fa'ala shirkan abtala islamahu wa dakhala an-nara.
tabona yuko umuislamu yakoze ibangikanyamana iyo bangikanyamana rivanaho uwislamu bwe agasigara ari umuhakanyi wadakhala nara ndetse azinjira muri jahannama wiriki lianna hadha rajulu kana musliman uyu mugabo watanze igitambo cy'isazi akajya muri jahannam yari umuislamu wa illa yibitaza kuba ari umuislamu lam yakul ntabwo inuna y'imana muhammadi sallallahu alayhi wa sallam yari kuvuga ngo dakhala nara fi dhubaba tumuntu yagiye mu muriro kubera isazi isazi yabaye impamvu yuko ajya mu muriro rero iyo biza kuba ari umuhakanyi ntabwo inuma y'imana yari kuvuga gutya uko n'ubundi ari umuhakanyi rero uyu muntu yari umuislamu nyuma y'uko akoze iriya shiriki yo kubaga ikintu gisiriritse yahise abo muhakanyi ndetse yandikirwa umuriro wa jahannama ubuziraherezo rero shiriki ituma umuntu abo muhakanyi ndetse ivanaho ubuislamu bw'umuntu inyungu ya karindwi anna al-mu'tabara amal al-qalbi wa in sakhura amalu al-jawarih wa qalla i hadithi yatwereka yuko ikirebwa ni igikorwa cy'umutima nubwo cyaba ari gitoya anna al-mu'tabara amal al-qalbi wa in sakharu amalu al-jawarih wa qalla tabona yuko ikintu kirebwa ni igikorwa cy'umutima kabone nubwo igikorwa cy'ingingo ari gitoya ikirebwa ni mu mutima w'umuntu kabone nubwo igikorwa yakoze yakoresheje ingingo cyamutwaye ingufu nkeya cyangwa se cyamutwaye imbaraga nkeya uyu mugabo yakoze igikorwa gito cyane gufata isazi akayica akayitanga iki ni ikintu cy'amafuti cyoroshye ariko kubera yuko umutima we wabonaga yuko ari ikintu gito cyane imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala ariko imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ikintu gikomeye cyane watakhsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim mubona yuko ari ibintu byoroshye cyane ariko imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ibintu bihambaye cyane ni ibintu bikomeye cyane hari ibintu byinshi dufata nk'aho ari ibintu byoroshye ariko imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala ari ibintu bikomeye cyane niyo mpamvu inyuma y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yavuze ati umuntu ashobora kuvuga ijambo abona yuko ari ikintu cyoroshye mu maso ye ariko iyo ijambo rikarakaza cyane Allah subhanahu wa ta'ala akamushyira mu muriro hasi mu ndi hasi mu muriro ahantu hangana n'imyaka 60 cyangwa se imyaka 70 nimba nibeshye rero hari ibintu tubona yuko byoroshye mu maso yacu ariko imbere Allah subhanahu wa ta'ala ari ibintu bihambaye cyane iyi hadithi rero iraza kubyerekana neza inyungu ya munani anna dhabha ibadatun wa sarafuhu li ghayri llahi shirkun akbar kubaga ni ibada kwikorera ikindi ni shiriki nini ivana umuntu muri milla nkuko twakomeje tubivuga inyungu ya 9 fadlu tawhid wa izamu samaratihi turabona ubuhambare bwa tawhid ndetse turabonamo n'ibihembo bya tawhid bihambaye yanze kubagira ikindi kitari Allah kubera imyemerere ye yari mu mutima we ibyatumye Allah subhanahu wa ta'ala amwinjiza muri aljanna mu gihe uri umuntu wa mbere kuko nta tawhid nta myemerere yarafite mu mutima we yakoze igikoga cy'amafuti gituma yinjira muri jahannama ubuziraherezo ariyo mpamvu twavuze yuko ikirebwa ni mu mutima ibikorwa by'umutima biraremera kurenza ibikorwa by'ingingo ndetse ibikorwa by'umutima nibyo bituma ibikorwa by'ingingo biremera bivuze ngo kirere iyo umuntu afite imani yicaye mu mutima uri hejuru ibikorwa bye biraremera
Niyo umuntu rero afite ibangikanyamana mu mutima we, afite imyemerere y'igihakanyi, imyemerere y'igishirikina, ibikorwa by'ibipfabusa. Rero imyemerere niyirebwa, ibiri mu mutima nibyo birebwa. Nibyo bituma ibikorwa bito wakozwe n'ingingo biba binini, ndetse nibyo bituma ibikorwa by'ingingo biba bitoya bitewe n'ikiri mu mutima wawe. Hano rero turabona fadlu tawhid wa nizamu sawa samaratihi, turabona ubuhambare bwa tawhid ndetse n'amatunda hebuje ya tawhid. Rero aho ngaho birakomeza kugukangurira kurushaho kwihugura no kumva no kwiga cyane tawhid, ukarushaho kuyiga mu kigero cya 99% kugira ngo uzarokoke. Inyungu ya nyuma fadilatu sabri ala alhaq, turabona ibyiza byo kwihanganira ukuri igihe uri mu kuri ukihangana, harimo ibyiza bihebuje. Mu gusoza rero, abantu babaga ku mpamvu zitandukanye. Hari abantu babaga nk'uko natangiye mbivuga bagamije kwirinda ibibi, akabaga agiye kwimuka mu nzu nk'aho yakoresheje ishariya, ibyo ishariya yamwigishije adhkari yoroshye cyane iri nka y'Imana Muhammad sallallahu alayhi twigishije ku muntu ugeze ahantu hashyashya, ugiye mu nzu shyashya, ugeze mu mujyi mushyashya, icyo agomba kuvuga. Hanyuma Allah subhanahu wa ta'ala akamurinda ibibi byose, we akajya kubaga. Ngo nabaga biraza gutuma arindwa abarozi, arindwa abanyabijisho, bizatuma agira amahoro muri iyo nzu agiyemo. Uko kubaga rero ntukubaga kwinjira muri ibangikanyamana abantu benshi bakugwamo. Iyo utari ibangikanyamana biba igihimbano gikomeye cyane. Iyo utari ibangikanyamana biba igihimbano, abandi bakabagira amamodoka yabo, abandi bakabagira diplome zabo kugira ngo babone akazi, abandi bakabagira perimi. Hari umuntu ejobundi wambajije se ko mfite perimi yanjye, ababyeyi banjye bambwiye ati nshaka ihene cyangwa kimwoko nyibage nyimene amaraso kugira ngo nzabone akazi. Ngo ababyeyi be niko bamubwiye. Rero ibintu byose abantu bakora byose byo nibangikanyamana rikomeye cyane. Nk'uko udashobora gufata iyo nzu yawe ngo ujye imbere yayo ngo uyisarire uyunamire, ni nako utemerewe kwibagira. Nk'uko utemerewe gusayira ikintu runaka kugira ngo ubone amahoro, kugira ngo ubone umutekano, kugira ngo urinde ibibi, ni nako utemerewe kubagira ikintu runaka kugira ngo ubone ibyo bintu. Aho ngaho byumvikane neza. Hanyuma ikindi nasurizaho, kabone n'ubwo bavuga bismillah, ikigamijwe ni ikiri mu mutima, ni ukukibaze, icyo ni cyo kigamijwe. Ntabwo ikigamijwe ari ukuvuga izina rya Allah uvuga ati bismillah ugiye kubaga. Iyi bismillah nakihinduraho kubangikanyamana wakoze. Aho ngaho rero niho abapfumu bamwe babacurika bigira cyangwa se baza mu shusho y'ubushehe, mu shusho y'abamwarimu babacurikira ngo avuga bismillah n'ujya kuyibaga, ukumva yuko uyu ngo atari umupfumu. Kabone n'ubwo avuga bismillah kucyubaze, ibibazo byawe bihuriye no kubaga. Wowe banza ubage kugira ngo nyine twitwigirize Imana, Imana yumve ubusabe bwawe, arimo aragucurika. Nta condition nimwe ihari kugira ngo usabe bwawe bwakirwe, kugomba kubanza kubaga. Allah subhanahu wa ta'ala yarakubwiye ati udu'u Allah, Allah subhanahu wa ta'ala yarakubwiye ngo wa qala rabbukum du'uni astajib lakum, Allah wanyu mrezi wanyu rabbwiye ati nimunsabe nzabaha. Nta condition yo kubaga yagushiriyeho ntayo. Ibyo kubaga ni ndayo gusabye, kubonye ko ibada ni tawqifiya. Ese bibe kondisiyo kugira ngo umuntu abage ni bangahe babasha kubaga? Rero ibada zose Allah yarazoroheje, nta ibada n'imwe irimo amananiza. Ndese za ibada zirimo amananiza kujya haji zifite ubushobozi, utafite ubushobozi ntago zimureba.
rero ibada yose irimo amananiza menya yuko iyo ngiye atari ibada uri kwikora nabi cyangwa se wowe uri mu buyobe ntago gusaba bisaba ngo banze ubage Allah yankoreye ibi ngibi reka nanjye ibyo byose ugomba kubanza kwitonda ugomba kwitonda ikintu cyo kubaga kuko hariho n'ikigabanyo kindi cyo kubaga kwa bid'a kubaga kw'ibihimbano munakabaga ariko kubaga kukaba kugihimbano akabazi ko ari kwigereza imana kumbe ari mu byaha byo guhimba mu dini rero nyamureka nsoza rimwitondere abo bashekhi bababwira kubaga igihe bagiye kubasomera ruqiya mubitondere cyane kuko nahandi bashaka kuberekeza uretse mwibangi kanyamana abo ngabo n'abakozi ba shitani nkuko umupfumu nawe ari umukozi wa shitani ariyo mpamvu akora ibishoboka byose ngo agute mwibangi kanyamana nkuko bano bantu twumvishe muri hadithi bakoraga ibishoboka byose batemereraga umuntu wese kwa cyahari ahantu uretse yuko agomba kubanza kuri mwibangi kanyamana kuko bari abakozi ba shitani inako ni umupfumu ukora rero rero nyamureka kubaga ni ibada ndetse uwo wese uzi ko yakoze iki kintu atigeze gukora tawuba hakiri kare uko urupfu rumugezeho nta handi yakwisanga ni mu muri wa jahannama Allah awuturinde ikindi ni haramu kurya ku bintu byabazwe nk'ibi ngibi ni haramu kurya kureya amatungo aho ryaba gigwa hose rero n'abafumu bafite amatekinike bakoresha kugira ngo abantu bamenye yuko babagiye amajini ati wowe ugende bagire wawe numara kubaga utange isodaka iyo nyama uyabakene izi nyama nk'izi ngizi ntabwo wemere kuzirya izi nyama nk'izi ngizi babagira ibyo bintu bafite niye z'ibyo bintu bategezwe n'abantu izo nyama ntabwo wemere kuzirya ni haramu kabone ubwo zavugiye ho izina rya Allah mu gihe zabazwe kubera ikindi zihita zihinduka inyama zitavugiweho izina rya Allah subhanahu wa ta'ala rero ubwo buryo bwose ugomba kubimenya ukabusobanukirwa neza ukirinda ibi bintu birakorwa n'ubungu biracyakorwa niza dua zidafite ibisobanuro byazo umuntu agasari ntagasi si umuntu wa ibada ukumva ngo atumije dua abana nimuze abantu bakagenda twagenda tukarya tutazi ibyo ari byo abandi bakabagira abasekuru babo mu gihe baje ninjoro bakabarotesha mwana wanjye waranyanze ntangira ibitambo ibi nibi undi akabyuka atanga ibitambo undi akarota ibintu bimuniga ati nutabaga tuzakomeza tukuniga akabyuka baga kuko se nukubagira ikindi kitari Allah subhanahu wa ta'ala abantu barabikora cyane abantu bakuze bakora ibyo bintu mu gihe abayisilamu ayo maduwa yakirabo yahoraga amaduwa ayo maduwa yose rero naya bino bintu kubagira ibindi bintu ari Allah subhanahu wa ta'ala bafite zanyabingi boroye mu ngo zabo bakazibagira abantu bakagenda bakarya imiceri batazi ibyo ari byo batazi imva n'imvano ariko banyiri kubiteka bazi ibyo ari byo bazi icyo barimo barakora rero iyo mihango yose ni imihango y'igishirikina hamwe no kuba barayisize izina ry'idini ariyo zina gidua ntabwo bivana uko ari imihango y'ishirikina dariko muri kino gihe byoroshye ikintu cyose iyo ushaka kukigira halali uryita izina ry'idini ukita izina ry'idini ngidua guteka abantu bakarya bihuriye n'idua kubaga ni duwa bihurihe ko iduwa tuzi ku nyina y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yitwigishije ariko kugira ngo bigire injyana y'idini n'abantu babigwemo bagwa muri shiriki mu byo batazi
babyita duha maze abindi bakaza nabo bakarya bakigenda batazi ibyo ari byo. Ibi rero ni ibintu byahoze mu buryo bw'Isilamu ahangaho za Nyamirambo n'ahandi henshi arabisilamu cyane cyane mu myaka yashize imyaka yo hambere shiriki ikiganje cyane abantu bagifite ibi bintu bishitani by'abagore by'imiryango bita abakurambere babo baze bamekuja usiku atabasaza baje ninjoro bambwira ibi n'ibi n'ibi akabona amashitani yaje yihinduye cyangwa se yaje mu shusho ry'ababyeyi be akanababona koko akabona ari ababyeyi be ari amashitani yihinduye gutyo bakavugana akamuha amabwiriza yo gukora hanyuma abana bakabyuka bikora akabyuka baga. Rero hari n'abandi bantu bajya gusomeka rukiya hanyuma igini rikababwira ati nimutambagira ntabwo ndi buvemo. Hari rero ubaze hariya rero ukabaga no ukimira ukabaga ukumva iryo gini haha ubukozi icyaha gikomeye cyane ubukozi ibanje kanyamana. Rero reka dusubize aho ngaho ibyo numva bihagije aho byumvikanye bitawufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala mpa bitumvikanye ni ku budoyi bwanjye natabimana kadawata ta'ala a'lam walhamdulillahi rabbil alamin.